Isezerano rya kera, igitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswa Abalewi. Igice cyawo ni cya gatatu, umurongo waho ni uwa cyenda. Haragira ati: kandi akure kuri icyo gitambo cy'uko ari amahoro, icyatambira Uwiteka kigakongorwa n'umuriro. Akure ibinure byacyo, umurizo wacyo wose awucire mu nkuge. Akure n'urutaro rutwikira amara n'urugimbu rwo hagati yayo rwose.